Moses ni igihe wamuhayesho bwa mbere nk'umumodo. Uyu munsi ibyo akora ni ibihangano by'ubugeni. Icyo twebwe dusabwa ni iki? Mu gihe bitatubangamiye no kumusupportinga akibera kubera ko Moses atanga akazi. Reba Moses nka motions. Reba umwana ukodesha iri yanzu buri munsi. Reba umwana ufite abantu abakozi barenga ngira ngo 30 hano i Kigali. Wowe uyu munsi n'ucu ruhanga rwa Moses abo bantu uzajya kukubatunga. Uruganda rwo kumurika imideri ni kariyeri ikomeye cyane. Ubara abana bo bakiri waba amazu, hari abana barihira abagenzi babo ari umuntu babo cyangwa bakuru babo ama university, hari abana hano baguze ibibanza, hari abana hano biteje imbere barimo bubaka amazu. Ariko ndagira ngo mbwire ababyeyi bo mu Rwanda ko ubuhanzi uwo bwahiriye nta ndwa mugereranya n'umudokteri. Ndanezerwa kubera ko urugendo rwa Jens Comedy ni nkaho yavutse nyireba mu bitaro. Umwana akura mureba yiga konka, yiga gutambuka, yiga ibintu byose mbireba. Rero ndanezerwa cyane kandi na Melissa Hanari arabizi ko ndi umwe mu bantu baterwa ishema no kubona yarateye imbere, cyane cyane ko muzi atarabona umunyarwenyuzwe. U Rwanda ngiye kuruvuga bwakwira bugake. Ubundi u Rwanda ni iki? Nakuze nkunda u Rwanda ku buryo ntashobora kukubwira ngo ubyumve. So ladies and gentlemen, bakunzi b'inyarwanda aho muherereye hose, twagize umugisha. Umunsi twagize umugisha wo kwakira umwe mu bahanga b'imideri. So nitwa Abitije Serafin, turi kumwe na Franco Kabano na Lindwa, n'umwe mu bahanga Gitori. Ego, n'umwe mu bahanga mu bijyanye no kumurika imideri, ariko n'uru ruganda rw'imideri yazingatiye amateka yarwo from A to Z, reka reka mbivuga. So turakwakiriye. Murakoze cyane, ndabashimiye. Nubwo izo credit ari z'u Rwanda rwose nkaba nzikoreye genyine. Yego. So reka tugaruke gato, ndashaka kugira ngo nitwinjire muri iki kiganiro dushinjiremo ariko abantu babasha kuba bakumva ese ubundi wenda uyu munsi uruganda rw'imideri urugendo rwarwo. Uyu munsi turimo tumva inkuru, turi kugaruka kenshi ku bijyanye na evolution yabayeho nyuma y'imyaka 30 ya jenoside yakorewe Abatutsi. Uyu munsi amavuko y'uruganda rw'imideri mu Rwanda. Utwagaruka gato mu minota mike cyane. Murakoze cyane. Navuga ko abamurika imideri babyawe n'uwitwa Dadida Maxim. Niwe muntu wa mbere wazanye abamodo mu gihugu. Abandi bose babayeho ntabwo bitwaga abamodo, niba byari binariho byitwa gukundi. Nubwo kera tukibitangira batavuga abamodo bavuga abamaneke, ariko navuga ko se wabamurika imideri mu Rwanda ni uwitwa Dadida Maxim wo mu iceramitari. Ni ubuhanga mfite, ibyo nagiye ngeraho ibyinshi birimo mu kwiga bitari ibyo nishakashakiye nkanjye. Navuga ko imbarutso cyangwa ubumenyi nahereyeho nabukuye muri Dadida Maxim Agence ya Dadida Maximo. Nari ndimo nagiyemo nanditse urwandiko rusaba kuba umumodo nishyo n'ibihumbi 50 byo kwiga. Rero urugendo rwagoranye, kera ntabwo byabaga byoroshye no kubona umuntu wemera kubikora. Ikindi abantu barabyitiranyaga bakibwira ko umuntu muremure wese cyangwa umuntu nanditse wese ari umumodo, bakibwira ko umuntu ziranye n'umuntu muri kimideri nawe deja, kuko abari afite information z'inkeya nawe ahita umumodo. Ubwo rero navuga ko ibyo kumurika imideri nabyigiye muri Dadida Maxim, hanyuma ahubwo nkanjye buri umunyeshuri ariga ariko agahitiramo icyo azakora akanashakashaka. Ntabwo ibyo nigiye muri Dadida Maxim, muri Dadida Maxim Agency uyu munsi, ariko navuga ko ngendera 100% ariko byibura nibyo byampaye ubumenyi nashingiyeho niga. Nabaye mu modo igihe cy'imyaka itari mike, ariko ibitaramo nakoze byo kumurika imideri icyo gihe ntabwo byari byinshi, kuko urugero nk'iyo wize mu ishuri ryiza biragora ko wajya gukora akazi ka feke. Akenshi nangaga gukorana n'abantu bafite ibitaramo byabo atari uko ntashaka gukumurika imideri cyangwa ntashaka amafaranga, ahubwo nkabona revo bariho ntakwiye kujyayo. Nkabona ko barimo gukoresha abantu wenda tuvuge batari abamodo, nkabona ko ababiteguye batazi ibyamurika imideri ibyo ari byo. Rimwe rimwe nkabyihorera nkategereza ikintu kizima nzakoramo. Naje kwicara rero ndareba nsanga ibyo kumurika imideri nkwiye kubireka, ahubwo nkafata ubuhanga mfite nkabushyira mu bandi bantu bato nkakuramo ikintu kizima. Muri 2015 rero niho nagize agence nkanjye ya Golden Models. Mu myaka ibiri gusa nari maze kugera ku rwego rw'uko nkora application mu bihugu byo hanze. Ku bw'amahirwe Nigeria izo no gukora casting bwa mbere mu Rwanda. Mu mateka y'u Rwanda hasohoka abakobwa 9 mu gihugu bagiye kumurika imideri. Icyo gihe umukobwa kubona umwana w'umunyarwanda 2018 yishyura
amadorari 300 yategewe indege yishyuriye hoteli yashakiwe visa ibintu byose yabikorewe cyari gikorwa gitangaje aho rero maze kubona ko bishoboka niho nabonye ko nkwiye no kurenga Afrika nkatangira no gushaka isoko i Burayi no muri Amerika 2018 mu mpera nahise ngi Burayi ngiye kumurika imideli ngezeyo nsanga ngiye ubwanjye nayimurika ariko ntibigire icyo bitanga nkurayo rero igitekerezo cyo guhindura umuvuno nkareka gukoresha abamodo muri rusange noneho nkatangira kwita kuri high fashion models abamurika imideli ariko b'ubugeni ari nabo mfite uyu munsi nari maze rero imyaka igera kuri 5 cyangwa 6 mfite agence yanjye gusa ariko mfite abantu nkorana nabo basanzwe bamurika imideli nabo bakuru ubwo ngubwo muri abo nari mfite nagenaga ndeba uwo nshobora kuzakorana nawe jyewe rero n'uwitwa Saha Nintia tuza kugira igitekerezo cyo kufatanya agence kubera ko iyo nari mfite nka Golden Models yasaga nk'irimo utubazo bitewe n'abafatanya bikorwa nari mfite ngira Imana mbona akazi Nairobi mwaka 2019 hose mo hagati rero ngaruka i Kigali duhita dushinga We Best Models twaricaye dutekereza izina tuvuga amazina menshi cyane ariko We Best Models ni izina ryatekerejwe na Saha twicaye aho ngaho akirivuga buri wese ahise yumva ko tukwiye kwita agence yacu We Best Models We Best Models ivuka muri 2019 mu kwezi kwa gatandatu ityo noneho mu kwa 12 kwa 2019 turayironchinga ku mugaragaro uyu munsi rero turashima Imana ko dufite aho tugeze dufite abo dukorana nabo dufite abo twahinduriye ubuzima ku buryo bugaragara bwaba ari ubwo amikoro mu bitekerezo mbega physically emotionally na financially dufite umwana wavuye kuri zero uyu munsi akaba ari umuntu w'icyitegererezo cyangwa se afite ubukungu mu madovize yego uvuze ukomoje kubijyanye n'ubukungu mu madovize ukomoza kuba we best model uyu munsi ufite abamodo bari international kandi ni ibintu bigaragara ni ibintu turabashimira burya iyo umuntu agiye ahantu akabona ko ibintu singiye bikwiriye hari abana bato babikwiriye bashobora kuba babikora it's a good move noneho ubwo nashaka kuvuga nti uyu munsi ku ruhando mpuzamahanga We Best Model ifite abamodo bangahe bari kujya muri za New York fashion ba Paris fashion n'ahandi agiye atandukanye noneho uravuze uti hari amadovize bamaze kwinjiza cyangwa se hari ubushobozi bamaze kugeraho uyu munsi umuntu witabiriye nka kiriya cyumweru twumva cya New York fashion week cyangwa se Paris fashion week bihagaze bite abari buza gusa gucyura ubushobozi mu ngani kuko ibintu byinshi abanyarwanda bizi ko dufite umuco wo kubera mu mafaranga afata uyu munsi bura ukuntu ibintu bya ah byubatse uyu munsi wakuba mfite abamodondo urugero 20 muri uku kwezi mu kwezi gutaho ugasanga asigaranye 14 abandi bavuye amata rukwenda badashoboye cyangwa atari uko wenda batabonye akazi ari ubuzima bwa buri munsi umwe ashobora kurwara undi ashobora wenda abakobwa ashobora kugira gucya gatwita nubwo nawe turagira ashobora kubivamo ashobora kurambirwa kuko modeling ni ikintu kigoye cyane gisaba umutima ukomeye hari ugenda rero yaburasho season imwe akavuga byese nzasubira kubikora ibi bintu bifite banyirabyo kandi mu byukuri nda season ikurikira ari wari kuzakora nk'umutima rero uyu munsi dushobora kuba dufite nk'abana 9 ariko muri rusange dufite nka 14 tumaze kumurikira isoko ryo kumurika imideli ku Rwanda mpuzamahanga ariko abo dufite bakora uyu munsi bashobora kuba ari 9 hanyuma rero ibijyanye n'ubushobozi ntabwo amafaranga bangana hari igihe ashobora kujya muri New York Fashion Week agakoramo show imwe gusa akayivamo akajya London ko zikurikirana yagera London agakoresha tatu noneho wenda tuvuge iya yakoze New York muri New York yayikoze ari exclusivity exclusivity uhembwa menshi ushobora kugira ugikora wenda uhembwe $5,000 by'amadolari kuri show imwe noneho ukaza mu Bwongereza ugakora show enye buri mwe bakwishyura wenda icyabiri icyatanu icy'umunani bibiri urumva umuntu wakoze show imwe ya exclusivity ahembwa ashobora kuba ahembwa menshi akarusha wenda wakoze eshatu ntabwo rero amafaranga bangana ahubwo icyo umuntu yavuga nuko akenshi aho bagiye hose bakora iyo rero bakoze bakagenda baterateranya utwo duke duke bagiye bakorera ahantu henshi hatandukanye niho iyo fashion week irangiye usanga umwana hari ikintu akuyemo yego nashaka kuvuga ni iyo fashion week irangiye fashion week ntabwo ashobora gukuramo amafaranga angana cyangwa ngamenye ngo azakura maye biba bitandukanye ashobora gukora fashion week zose New York London Milan Paris zishobora kurangira urugero wenda muri total akozamo show 7 muri zo fashion week zose none ugasanga muri zo fashion week akoze ahembwe wenda tuvuga amadolari we cyaka dushyira mu madolari wenda abonye mu madolari 17,000 muri byo 17,000 yavanamo imisoro nayo matike y'indege n'amahoteli yishyuriwe nibyo yakorewe byose ugasanga n'urugero umwana nk'ibihumbi 600
by'amadorari noneho fashion week zarangira ugasanga abonya utundi tuzo kwa modo buri hano muri fashion week so bakora amafaranga menshi fashion week abari nka publicity usanga iyo fashion week zirangiye abana bakora ibyitwa e-commerce bakora ibyitwa digital campaign bakora ibyitwa ama campaign asanzwe ari global bakora ama lookbook bakora utuzo twinshi dutandukanye noneho aho ngaho handi rero hasigaye niho umwana ashobora gukura amafaranga menshi kandi nabwo bitwara igihe kinini fashion week zifata hafi wenda tuvuge hafi kwezi ariki iyindi minsi isigaye ya season ibifasha hafi amezi abiri n'igice muri aya mezi abiri n'igice rero umwana ashobora kubona mutuzi twinshi cyane ni naho bakura amafaranga kwiyagiza imana akabona nka campaign wenda tuvuge muri season akabonamo campaign enye ahabonye amafaranga ahagije urugero ashobora gukora wenda tuvuge beauty campaign ya Dior ugasanga bamwe 2025 ku munsi by'amayero urumva 2025 ku munsi by'amayero urumva umwana agize amahirwe akabona campaign za Dior wenda tuvuge beauty campaign eshatu gusa mu mezi ane umva amafaranga ashobora kuba akoreye ni menshi akubye inshuro nyinshi cyane ayo yakorera muri fashion week ni nka publicity mu modo kwigaragaza niho ama brand yandi yose asigaye amurebera eh niho bamurebera ni naho usanga havuyemo kuri ubona baba barango baje kuri hot list niho bakura aba banyiri za magazine niho barebera bakavuga ati uyu turamushaka muri magazine kandi bamufasha bakamukoresha muri magazine bari publicity yo kuri ubwo hejuru wenda urugero ashobora gukorera Prada ntimuha amafaranga menshi ari wenda tuvuge yakoze e-commerce ya Prada akaba yishyurwa nk'igihumbi cy'amayero ku munsi ariko iyo e-commerce isohotse utundi tu brand dutoya nka za Barishka za intoya zindi brand zikora imyenda z'i Burayi iyo yigiye kumukoresha usanga imishyura nka 7 8 12 gutyo rero akenshi usanga ama brand akomeye cyane atishura menshi ahubwo afasha abana kubamurika tugaruke ku ruhande ndumva warigeze kuyobora federasiyo y'abanyamideli ntabwo ari federasiyo ni union Rwanda Fashion Models Union ni nange wayishinze n'igitekerezo cyanjye genyine kuko tukiri abamodo twahoze dushaka gukora federasiyo koko n'abamodo twakuranye ariko buriya abantu iyo bahuriye hamwe bakora ikintu kimwe akenshi abamo gupingana no kutumvikana bitewe n'uko akenshi bamwe bafite n'ubushobozi bungana wenda amikoro no mu mutwe tukajya tugenda tukicara tugakora inama ikarangira ugasanga tumaze nk'imyaka ibiri dupanga guhura bikanga fati ya mbere mu mpera za 2014 njya muri Minispoc mvuga iby'abamodo barabyumva nkubitana nuko inteko nyarwanda y'ururimi n'umuco yari muri gahunda yo gushyiraho ihuriro ry'abahanzi ku rwego rw'igihugu nubwo buryo rero Minispoc yanyohereje mu nteko nyarwanda y'ururimi n'umuco njya gusobanura nyakwigendera James Vuni ngo iby'abamodo arabyumva aranabishima kuko buriya abamodo na abantu bato na abantu bize na abantu bashowe na abantu basirimutse yahise rero asamira igitekerezo cyanjye mu kirere amfasha no guhamagara abamodo bagenzi banjye nuko dushinga Rwanda Fashion Models Union ndayobora kuva icyo gihe kugeza 2019 mu kwezi kwa gatanu niho nayisezereye kubera ko nari ngiye gushinga The Best Models mfite n'izindi nshingano nyinshi ngewe ndabisezerera ibya union komeza gufokasinga kuri We Best Models. Impamvu yabitumye nuruka aho ngaho nari ngiye kuvuga nese uyu munsi ndebye urwo rugendo mwagenze ku bintu bihagaze uyu munsi mubona uyu munsi imideli cyangwa se uruganda rw'imideli rufite shusho ki mu muryango mugari w'abanyarwanda uruganda rwo kumurika imideli ni kariyeri ikomeye cyane ni kariyeri iruhije ni kariyeri itari ya buri wese ni kariyeri yagora umuntu utayizi kuyumva ari nayo mpamvu akenshi iyo ntekereje kubwira umuntu nkumva ntanyumva ndamureka kuko mba ndimo guta igihe ni nko gufata umuntu utarize ukajya kumusobanurira ama formule ya shimi na fizike nta kintu akuramo kandi mu by'ukuri biba bikuyeho formule za shimi na fizike atari nziza rero ubu ngubu urugendo cyangwa se aho tugeze navuga ko ari heza kubera ko igihugu uyu munsi gifite abana bato bakora batuye mu mijyi y'inzozi z'abantu benshi ku isi noneho abo bana kandi bamwe muri bo barahembwa iyo bahembwa amafaranga yinjira mu gihugu ari amadovize iyo ayo madovize yinjiye mu gihugu tuba dufasha igihugu mu iterambere ikindi ayo mafaranga araza akagira ibikorwa akora hano mu gihugu cyacu abo bana ayo mafaranga babonye ntabwo bagira ngo bajye kugura ibintu bihambaye ngo ayo mashakoshi za Gucci za Dior n'ibiki cyangwa ngo bajye kuryoshya za Dubai abana b'abanyarwanda ndabashima cyane ntabwo bameze nk'abandi bana bava mu bindi bihugu ngo babone bakoreye amafaranga bajye kugura ibintu by'agaciro bigwizaho ahubwo akenshi mbona baza bakafasha guhindura ubuzima bw'iwabo ubu hari abana bo bakiri iwabo amazu hari abana barihira bagenzi babo ari umuna babo cyangwa bakuru babo ama universite hari abana hano baguze ibibanza hari abana hano
biteje imbere barimo bubaka amazu, umva ko ni ikintu gikomeye. Uruhare rwabo kuri imideri bagizemo cyangwa se igitekerezo cyanjye gifite abantu benshi gifashije, nubwo wenda urugero igihugu kitarangicaza ngo kinshimire, ariko nanjye ni mu bantu bafasha u Rwanda mu gutera imbere, kandi nkakorera igihugu ntarigeze ngira umuntu n'umwe ufasha wo mu nzego za leta kandi wari ufite ubushobozi. Kubera ko ibyo bintu atabyumva cyangwa ntari mwene wabo, ugasanga njyewe ntanyumva, ntashaka no kunyegera. Kandi mu by'ukuri ndi umwe mu bantu bashobora gufasha gutera imbere mu gihugu mu buryo bwihuse kandi bufatika kandi bufite n'ingero. Ndi umwe ndi ntaho nikora. Yego, birumvikana. Nari mvuze ni reka tugaruke gatoya kuri Jeans Comedy. Nkunda urwenya bingana iki? Njye ntabwo nkunda urwenya gusa, nkunda muri rusange. Umuntu wese aho ava akagera ufite ubuhanzi muri we, iyo mumenye nkaba hari ubushobozi mfite bwo kumufasha, ndabumuha ntitangiriye itama. Kubera ko ubuzima bwanjye ntabwo nigeze mfashwa nta n'umuntu wamfashije, rero nasabye Imana kumuha ubushobozi n'umutima wo gutanga ibyo jyewe nimwe. Nkunda urwenya nyine koko, nkunda umuziki, nkunda paint. Nk'ubu ugeze iwacu gahini wakumirwa, inzu yose yuzuyemo amataburo, kandi amataburo yakozwe n'abana b'Abanyarwanda, kandi nta nimwe mfite ntishyuye. Umwana arangiye agera akambwira ngo naje mbabare ukamfatira umpostingi nushakira abakire, bikarangira taburo yankoreye nyiguze ahubwo muhaye n'akandi kazi. Rero jyewe ntabwo nkunda urwenya gusa, nkunda ubuhanzi muri rusange. Ikindi gituma nkunda ubuhanzi muri rusange ni uko nzi imvune n'ibibazo abahanzi bagira. Mu myaka yashize muri sosiyete nyarwanda, niba papa yari umudokteri numvaga ko n'umwana azaba umudokteri, niba ari umuhinzi mworozi akumva ko n'umwana azaba umuhinzi mworozi. Ariko ndagira ngo mbwire ababyeyi bo mu Rwanda ko ubuhanzi uwo bwahiriye nta ndwa mugereranya n'umudokteri. Urugero, nshobora kuba ndi umuririmbyi nkahita mbona kontra y'umunsi umwe ya miliyoni 10, nkaza nkarimba amasaha abiri nkatahana miliyoni 10. Ninde muntu hano mu Rwanda uhinga akaba yabona byibura miliyoni 10 mu mwaka? Biragoye. Ababyeyi bo mu Rwanda mwumve ko ubuhanzi ni ikintu kiza mu gihe ubukora abukora mu buryo bwiza. Hari ahantu ukunze kugera muri Jeans Comedy cyane, ibonye intambwe Fahri Merci amaze gutera mu gihe kitagera ku myaka 2 n'ibintu wakira gute? Ndanezerwa kubera ko urugendo rwa Jeans Comedy ni nkaho yavutse nyireba mu bitaro, umwana akura mureba yiga konka, yiga gutambuka, yiga ibintu byose mbireba. Rero ndanezerwa cyane kandi na Melissa Hanari arabizi ko ndi umwe mu bantu baterwa ishema no kubona yarateye imbere, cyane cyane ko muzi atarabona umunyarwenyuzwe ariko nzi ko akunda urwenya. Uyu munsi rero kubona Melissa afite abandi banyarwenya afasha cyangwa afasha n'abanyarwanda kunezerwa inshuro ebyiri mu kwezi, ni isomo ryakabaye ku munyarwanda wari wese, rikamwereka ko iyo ukoze ikintu kikaba cyiza akeza kigura ahura hariho hose. Rero niba ufite ubuhanzi bwawe cyangwa igihangano runaka ufite, gikore neza, ushaka uburyo bwawe bwiza bwo kukimurikamo, ibyo ukora bizageraho. Niba se ugiyewe ndinde wo kuba uyu munsi wara kubyuka nkajya muri ambasade gusaba viza nkayibona, ndinde wo kubyuka mu gitondo nkavuga ngo nagiye Paris, ndinde wo kubyuka mu gitondo nkajya gusaba viza ya Amerika bakayima batangoye, ubwo abana umwaka nkayibona mu minsi itageze no kuri 12. Kandi ari ubuhanzi cyangwa se ibintu nkora byiza bisunika uwo ndiwe. Hari ukuntu rero ubona ntabwo wenda ari no kuvuga ngo ndi mu Rwanda gusa, ariko burya ubona icyuho ari n'uburyo uvuga utwenda iki cyuho gishobora kuba cyakosorerwa mu Rwanda. Hari ukuntu ubona ko umuziki n'imideri biragendana, ni ibintu bigendana, ariko noneho ukunze kubona ko mu Ruhando navuga wenda ko tugaruka hano mu Rwanda, urabona ko hakirimo icyuho. Byagenda bite kugira ngo tubone iyo fusion y'umuziki n'imideri, tubone n'ibintu biri kuri ritimi? Mbona nashaka kuvuga nk'urugero, uyu munsi kuba wenda nk'umuntu yafatanye nka Munezero Christine akavuga ati ngiye muri The Band nshuti nzi indirimbo nshyizemo wenda Move ya Christine nk'umuntu muri za New York fashion akatambuka imbere ya Kanye West n'abandi, byagenda gute kugira ngo ibyo bintu koko tuzabashe kuba twabibona? Byava ku mikoranire no guha agaciro umuntu. Niba nzi ko The Ben kumukoresha ari miliyoni 50, niba uyu munsi Christine Munezero ashobora kujya gukora tuvuge campaign ya Ralph Lauren cyangwa abantu bita Polo hano, wenda akaba yakora Ralph Lauren ugasanga imwishyuye wenda tuvuge ibihumbi 20 cyangwa 15 ku munsi by'amadolari, wowe rero muhanzi uririmba ukawumva ushaka gukoresha Christine Munezero ku wenda tuvuge ku 50, iki gihe ntigishoboka. Niba mu mitwe yabo hatarimo ko ngomba kubahiriza rate y'umuntu runaka ngo muhamagare koresha iyo sura, ntibatekereza ko jyewe umudo wanjye w'ubugeni nzamuzana kumubaha.
ntabwo ashobora gufata umodo wanjye ngo yambare bikini ajye guhagarara iruhande rw'umuhanzi ugiye gukorera ibihumbi n'ibihumbagiza kuri YouTube kubera yarebwe uriya mwana yarebwe kuko yambaye bikini ngo narangiza najya gukora konseri kubera indirimbo nziza yakoze bamwishyura ibihumbi ijana by'amadolari yumve ko ari bwishyura umodo wanjye amadolari ijana ntibikunda ariko anyegereye tukabivugana nkabaza umumodo nkamubwira ati se ko hari proje imeze gutya ikwishyura ndetse ibihumbi bitanu bagiye kwishyura itike y'indege iza mu Rwanda bakwishyura hoteli no kuzasubirayo ayo mafaranga urayakorera hari ushobora kubyemera nubwo abantu benshi iyo bakubonye uri mu ndirimbo bagufata nabi icyo gihe rero mprotectinga isura n'amazina yawe umodo banjye ku buryo ntashobora kubemerera ko bakora bajya mu mavideo atari uko iyo ba bantu bakora indirimbo bajya bansa n'abakobwa nka abandi bakobwa ariko batari abamodo uretse ko ibyo bintu ubungubu nabiretse nta n'umuntu wabimbaza ikintu ubungubu ugiyeho kidahemba neza umuntu dukoranye ntabwo nkijyamo n'abamodo barabizi umuntu wese unsabye umumodo ndamubwira nti umumodo ushaka ninde ni Serafe Serafe si umumodo wanjye ariko uramwishyura nwenda n'urugero ibihumbi magana abiri na mirongo itanu niba utayamuha mwibagirwe ashobora kujya gukora aturutse ku wundi muntu ariko njyewe atirisi namuhesheje agaciro ubwo rero umuntu wese undi iruhande yaba ari umumodo uri mu masezerano nanjye yari umumodo utari mu masezerano nanjye aho bamusabye ariho hose ahabwa agaciro nk'aka umumodo uri muri Best Morose so hari ikibazo numvaga ngomba kuza kukubaza uyu munsi nigeze kusa nk'ubikomoza mvuga ni se n'ishusho kibenda abantu bafite mu ruganda rw'imideli ni ikibazo ukunze kubazwa cyane ahantu hose ugiye bakoze uti ese kuki bitaje mu muziki bikajya mu mideli abantu bagafata ko abantu baba mu mideli ari abantu baba muri za gahunda ibyo bintu rero nta n'ubwo mbashaka kubivugaho ndabizi n'icyo ushaka kugarukaho si uko wenda abo mu muziki batabivuze ntufurowinga dekati genda kakanyure posti ze zose urebe ngo yavuze umunyamideli cyangwa yavuze abo mu muziki ahubwo kubera ikimwebwe abanyamakuru mujya gusa mu bamurika imideli abamurika imideli se ni bangahe muri miliyoni cumi n'enye zigize u Rwanda nyine nibyo ndi kukubwira n'abantu bose bazwi hano hanze hari umumodo urimo uretse wenda uwagaragaye wenda ariko nawe ni uko yabigaragaje cyangwa ni uko yabivuze mu by'ukuri abantu wowe uzi en personne harimo abamodo bangahe ahubwo abanyarwanda bazi ko ntabwo n'uwo bavuga nta kimenyetso ufite simusiga nk'abandi babyerura bakabikora aba bose rero bari ku mbuga nkoranyambaga za YouTube babahamagaye hari umumodo urimo noneho rero abandi bantu buriya bashobora kwiyitirira abantu bose rero bita abamodo si abamodo ahubwo buriya modeling ni ikintu cyiza buri wese yumva yanezererwamo akishamo uzarebe n'abakobwa bose bari no mu Rwanda batagira akazi usanga kuri baye yaranditse ngo ni umumodo kubera iki azi ko modeling ubundi ni ikintu cyiza rero kubera ko nta handi hantu yabeshya ngo birye cyangwa bamwihorere agahita ahungira mu bamodo kubera ko ni nk'umuntu wese ufite ikibazo ahantu ari hose ku isi ashaka guhungira mu Rwanda kugira ngo abone ubwugamo urukumva ubwo u Rwanda rero ni rwiza kuko rwakira impunzi n'abantu bose bafite ibibazo bakaba bashaka kuruzamo n'abamodo rero ni uko na modeling muri rusange yaragowe nta kitakira icyo nshaka kuvuga rero ni igiki ni uko sex orientation y'umuntu ntaho ihurira na kariya ni amahitamo y'umuntu ikindi abanyarwanda bikuyemo ko umusore wese wambaye neza cyangwa umusore wese usa neza agomba kuba afite hormone z'abakobwa ntabwo ari byo gusa neza ni kamere muntu ikindi cyo bumvise mbere bivuze ko ikintu kizamara imyaka ijana ari cyo sex orientation cyangwa se amahitamo y'umuntu ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina ntaho bihurira n'icyo akora n'uwo ari we umuntu ahitamo gukora imibonano mpuzabitsina mu buryo ashakamo bitewe n'amarangamutima ye ntaho bihuriye n'urusengero icyo akora uwo ari kuko abo bantu baba mu ngeri zose mu nzego za leta mu basirikare mu bapolisi mu bamodo mu badizayina mu bahanzi baririmba mu baraperi reka dufate urugero rwa pidi yageze abagore bangahe yabyaye abana bangahe uyu munsi arashinjwa iki ni umumodo se mwebwe abanyarwanda n'abandi bantu mwese kuba mutarize cyangwa mudasobanukiwe bivuze ko mukwiye gufata ikintu kimwe mukabana nacyo imyaka ijana ubuzima burakura imico irakura abantu barakura ibintu birahinduka uko wowe wifata ufite ibihumbi magana atanu ugejeje ndakubwiza ukuri kuko atari kuzifata ugejeje miliyoni icumi ugejeje miliyari noneho uba wumva n'inzu wawe bakawegeza hari ugahita uyishyira hasi ukubaka indi rero hari imyitwarire
abantu bagira bitewe n'igihe bagezemo. Ikindi ntabwo umwana w'iki gihe agomba kubaho nka sekuru. Ubu ngubu abantu bagize ikintu cyitwa ngo ni freedom, liberté totale. Umwana aravuka agakora icyo ashaka. Ntawe navuga ati aho nturuka naha ababyeyi banjye naba genda uyu I'll be this. Ese nimujya mubona abana b'abapasiteri n'abana b'abasenyeri bananiranye banywa amatabi banywa n'amayoga, ababyeyi babo ari abantu bavugana n'Imana gutya. Ndashaka kugaruka gatoya kuri Best Model. Ni imwe mu ma agency dufite yihagaze hano mu Rwanda kandi makuru, sibyo? Ngo yumvuga amakuru mu gihe wenda cy'imyaka amaze n'igihe yavukiye. Icyo nshaka gusa ni ukomoza ahangaha, bisaba iki? Rero nitwabonye mukora casting, ariko bisaba iki kugira ngo mwinjire muri Best Model? Mwemerere muvuge muti uyu muntu koko turamufashe, uyu munsi mufite abantu bangahe muri mu mukurikirana? Mbere yuko nsubiza icyo ngicyo, reka mbanze ngaruke ku biriya twavugaga. Nifuza ko n'abanyarwanda mukwiye kujya mureba umuntu mukamureba mu musaruro atanga mbumbe icyamariye sosiyete kurusha we icyo yimariye n'ibimugarukaho, kuko ibimugarukaho nibye ubyivanze mu bayi virusi. Ntabwo nkubeshye, niba jyewe ndi umusinzi ariko nkaba mfite ibintu nkora neza bifitiye abandi bantu benshi akamaro, kuki wita ku businzi uzi kutangurira inzoga? Ikintu ushaka ni uko simbishyigikiye. Ikintu cyose kibanga iyo cyagiye hanze kiba umwanda, ahubwo abantu biga gukora ibintu byabo mu buryo bukwiye no mu mabanga yabo ntitubimenye. Ahasigaye ibyo bakwiye kubiduha babiduhe, twakire ibyo, twirinde kuba virusi no kwivanga mu buzima bw'umuntu tutagize mu ruhare. Ikindi kintu udafitiye source y'ahantu gituruka ngo ugende uyifunge, uragifunga uzi ejo kizaturuka he, urafunga hano gituruka, urafunga hano gituruka. Ikintu wakora rero wowe, mind your own business. Murakoze. Okay, rero ikibazo warumbajije ngiye kugisubiza ngo tugendera kuri ibi. Akenshi usaba gusanga nk'umuntu umwe avuze ngo ndirata, cyangwa ugasanga aravuze ngo yanshujijwe kubera ko nafite ibi. Buriya buri gihangano cyangwa buri mpano igira umwihariko. Uyu munsi dushobora guhura wowe Serafe nkakubona nkavuze induru nkasara, kubera ko nta wundi Serafe nigeze mbona usa nawe. Buriya abamurika imideli ikintu cya mbere tureba ni ukuntu Imana yakuremye ikaguha umwihariko. Nta mumodo uba ugomba gusa n'undi. Mubaye musa muri babiri mwa mugiye muri kompetisiyo. Niyo mpamvu iyo tugiye gusikawutinga tureba isura, umuntu udasa n'undi, umuntu udasa n'undi, umuntu udasa n'undi. Ariko umuntu ufite isura nawe ureba ukayisigarana. Ntabwo abamodo ari ubwiza ibi by'abantu byo mvuga bwangu uyu ni mwiza ngo afite amaso meza. By'abantu bari bafite melanin ya black cyane. Nuko isoko dufite rinini riri mu bantu bera. Iyo ugiye uri umwirabura cyane ufite umwihariko ubusukwawe. Biba bigoye kugira ngo ubone undi muntu wirabura nkawe. Ariko twagi ntabwo tubireba ibyo gusa. Iyo tugize Imana abayirabura, n'abinzobe turafite nayo miliyombi n'abameze nk'abametisi, ariko tugize Imana twabona uwirabura. So rero ibintu tugenderaho ni criteria muri rusange z'abamodo. One, ugomba kuba uri muremure ufite uburebure bafatiraho. Two, ugomba kuba urugero ufite intugu ziri flat ziringaniye zitagoramye. Gatatu, tureba ijosi ryawe uko ringana. Kane, tureba ingano y'umutwe wawe. Gatanu, tureba uburyo amatwi yawe agaragara. Nk'ubu nkanjye ubu ngubu aka kanya ko namaze kubyiwa mu maso, ntabwo nabo umudo ngo binkundire ko amatwi yanjye ntaboneka neza. Urabona ukuntu umuntu aba afite amatwi ameze gutya nk'ay'urukwavu. Iyo mbonye umwana ufite amatwi ameze gutyo nshima Imana. Tureba ibitsike by'umuntu, tureba ingano y'amaso yawe. Abazungu ubu ngubu bakunda umuntu ufite izuru rinini, ritari rinini cyane ariko rinini rigaragara nk'iryo ryawe. Ubu urugero nkanjye bashobora kwanga kumfata wowe bakagufata. Imana rero iha umuntu ikintu ifite icyo yagendeyeho. Ureba uburyo uruhu rwe rumeze, agomba kuba afite skin nziza ku buryo nibajya kumukoresha batari urwane na skin bamushyiraho make up nyinshi. Ureba imisatsi, ureba ukuntu mu maso haconze, ubindi by'abantu byumva bitanga amabinga. Iyo mbonye umwana ufite utubinga ndavuga nti nyagasani uwabagahe. Ima cheekbone zinyine, ama jawline, kumwe umwana ufite ubona afite akantu gurya. Rero bene nk'utwo kunsi wabwira umuntu ngo ndagushaka ufite amabinga, biragoye. Ureba amaguru y'ukuntu akoze, umuntu ufite amaguru agenda kubanaho biragorana ko yaba umumodo. Bisaba ngo ufite amaguru ameze nk'aharimo udutego, amaguru maremare cyane, udafite ikirenge kinini. Ushobora kuba uri umumodo ufite ibyo bintu byose ariko ugasanga ufite ikirenge gifite igitsinsino gisohoka mu rukweto. Ntabwo nagusinyisha kuba wazakurayo inkweto. Urugero ugasanga ufite ibyo bindi byose ariko wenda wagize ibyago, ufite amano adahagaze neza.
abari abantu imyenda bamurika kenshi ibitari na producing ibyinshi biba bitararangira neza hari n'igihe ugenda ugasanga bashyizemo amapapiye kora niyo mpamvu akenshi ubona abamoda bagwa ukabona n'urundi rukweto ruvuyemo akenshi hari n'igihe biba bitarangira neza kuko biba bikiva muri production iyo fashion week irangiye niho ba nyiri imyenda basubira noneho bakajya gukora neza bya bintu bamuritse kuko babashaka bari nko mwigeragezwa bije abantu ntibabikunde nta n'ibyo yakwirirwa akora ahita akora indi koreksi uyu munsi rero kugira ngo ube umudaho w'best models ni ibanga ry'akazi kacu ntabwo ngiye kuri kubwira kuko n'ubundi ntabwo tuzarikoranamo ariko menya ngo niduhura ufite ibisabwa ngo usinyisha ndi kuvuga nti Imana yaremye isi n'ijuru uhabwe ikuzo n'icyubahiro kutwa approachinga biroroshye ashobora kunyandikira kuri page ya best models ashobora kumpamagara nimero yanjye abantu hose imeze nk'umuravumba ashobora kutwandikira kuri email dushobora no guhura mu muhanda n'abantu barampagarika nanjye ubwanjye ndamubona nkahagarara nk'ubungubu ndimo nza hano nkererewe iminota hafi itanu kubera ko nari mbonye umwana w'umuhungu ndahagarara kumuvugisha cyane aho ngeze nabyo binshimisha iyo ngeze Imana nkabona umuntu ufite qualities zo kuba umumodo atanazi ibya modeling ibyo ari byo reka tugaruke gato uyu munsi umuntu watekereje watangiye usa nk'ubivugaho maybe off mic uvuga uti iyo abantu batekereje wenda ibijyanye no kumurika imideli bagatekereza imideli usanga bambaza byinshi ku bimurika imideli uruganda rw'imideli mu bijyanye no kumurika imideli uri professionnel wenda bikurikiranye cyane ahita atekereza Franco Kabano ariko noneho iyo umuntu atekereje ku bijyanye noneho no gutunganya imideli wabikurikiranye atekereza kuri Turahirwa Moses ntabwo twasoza iki kiganiro nakubajije kuri Turahirwa Moses wenda n'uburyo buri creative wenda arimo kuzana uyu munsi uri kubibona ute birimo kugenda bite ni umuntu mubana umunsi kundi murakorana ku maproje atandukanye wani n'umuntu ni introduce sinze muri career kuko Moses nijye wamuhaye show bwa mbere nk'umumodo amezi atatu yakoze 2014 hari show nateguraga yitwaga Friday Fashion Show igihe genyine wabonye ko abishoboye anabikora atangoye ntiyigeze anyishyuza nk'abandi twakoranye reka ndivuga ko abamodo twakoranye icyo gihe twashyiraga 25 kuri show ariko Moses n'igiceri yanyatse reka ariko iyo introduction yagize yo gukora amezi atatu akurikirana 2015 mu kwezi kwa karindwi yahise aba umudesigner rero Moses namubonye ari umuntu ushaka kuba umumodo namubonye ari umumodo namubonye ari umudesigner utangira n'uyu munsi ndamureba urwego rero Moses agezeho ntabwo ari urwa buri wese ni umwe mu bantu bamaze yagiye no kubyiga by the way yagiye kwiga ibintu byo kuba umudesigner mu buryo buri professional mu Butaliyani rero iyo umuntu ari mu bikorwa bye ukabona hari ukuntu arimo kubikora wowe utabyumva wirinda kumujajinga cyangwa kubibona nk'aho ari bibi ibyo we expectinga mu muntu ntabwo bivuze ko ari byo agomba kuguha kuko ibyo ngibyo ni wowe witekereza nawe nkawe uri ku isoko ukeneye gukura no gutera imbere afite ibindi akora n'ibyo atekereza uyu munsi ibyo akora ni ibihangano by'ubugeni ntabwo tuzi ngo impamvu arimo kubikora ni iyihe isoko afite ni irihe icyo twebwe dusabwa ni iki mu gihe bitatubangamiye ni ukumusapotinga akibera kubera ko Moses atanga akazi afite abatayeri kandi neza umva umunsi mwavuganiyeho ni ishusho ejo bundi yabaye ndibuka ko hakozemo abamodo banjye babiri ejo bundi yabaye mu Faransa Faransa correction umva abana banjye babiri yarabasinyishije arabakoresha the next day nk'uko yabimbwiye bema yari yabagezeho so Moses ni umuntu utanga akazi wewe ujya kumureba nka Moses ubwe nujya kureba Moses nka Turahirwa uraba ugiye kwivanga mu buzima bwe reba Moses nka motions reba umwana ukodesha iriya nzu buri munsi reba umwana ufite abantu abakozi barenga ngira ngo 30 hano i Kigali reba ufite abandi bantu akorana nabo mu cyaro ntazi umubare reba biriya iriya production yose iba ubare abo bantu amafaranga ba bishyura mituweli bagura ibyo kurya bagurira abana amakaye na uniforme bakabishyurira minerivari wowe uyu munsi n'ucu ruhanga rwa Moses abo bantu uzajya kubata ukubatunga niyo mpamvu mbwira abanyarwanda ngo ntukarebe umuntu nkawe reba icyo amariye abantu aba ari cyo ushyigikira ibindi nibye n'imana ye kuko n'ubundi nta bushobozi n'uburenganzira umufiteho mu gihe atakujeho ngo akubangamire leave him or leave her alone imbogamizi ni inama mutanga ku bantu bari muri uru ruganda rw'imideli ndavuga ubwo imbogamizi ziri muri uru ruganda rw'imideli ndetse n'inama mutanga imbogamizi ni za twese nta muntu ugira imbogamizi ze
ziba umwihariko kubera ko ibyo mba nkeneye si byo ndakeneye. I'm pretty sure ko niba urugero nshaka sponsorship iragenda yitwa sponsorship nk'uko uri mu gushushanya agenda ayisaba, ahubwo uburyo nayisabyemo n'uburyo yayisabyemo nibyo bigiye gukora, ibyo bidutandukanye. Imbogamizi rero nta hantu zitaba, ibintu byiza bigira imbogamizi. Get ready, itegure ko ibintu ukora byiza ibyo byose uzahura n'imbogamizi kandi nyinshi. Niba ufite umutima woroshye wikwirirwa ujya kuba umuhanzi, niba ufite umutima ukomeye n'ibitekerezo byiza by'abahanzi genda uhangane, nyuma y'igihe runaka uzabaho neza nk'umwami. Ariko ndakubwira ko imbogamizi uzahura nazo kandi nyinshi n'izo utategezaga ko zishoboka. Inama rero ni buri muntu wese kuba uri umuhanzi cyangwa kugira igitekerezo cy'ubuhanzi ni kimwe, ariko no kugira amakuru ni ikindi. Ese igitekerezo ufite ugifitiye amakuru ahagije kuko ku buryo uza kugikora kikakubera imigisha ntikikubere umuvumo? Abantu benshi bavuga nabi uruganda reka mvuge creative industry muri rusange kubera ko baje bihuruje, baje mu gihiriri. Yabonye Serafe ateye imbere nk'umufotografe nawe ajya kugura kamera araza, ntazi ngo Serafe abikora ate, afite abahe bakiriye. Amaze kubona ko Serafe yateye imbere atangira avuga ngo Serafe aryamana na Dushime Divine wa kampani niyi, niyo mpamvu yamuhaye akazi. We warakabuze nkaho wakoze uri mu tugambo. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, mbere yuko mwishora mu kintu icyo ari cyo cyose genda ugifitiye amakuru ahagije. Nujyamo utagifitiye amakuru ahagije bizarangira uri kwicira abandi bantu amazina. Yego, abantu benshi bavuga na ibintu bya modeling kubera ko batabigiriyemo amahirwe, ugasanga abaranga babigiriyemo amahirwe bakanabavuga nabi kubera ko nta yindi shuwa bafite, batakaje igihe, nta bumenyi n'ubushobozi bafite, icyo bakora no kwirirwa bavuga nabi gusa. Uzabitondere ubareba abo bantu, uzambara uhige umuntu wese ufite amaganya menshi mu kintu akora, ushakire ubushobozi afite ubunyereke. Iyo ufite ubushobozi ukongeraho ubumenyi urakora ugategereza umusaruro. Iyo wakoze ubushonje uhishiwe ubutandukanye n'umuntu ushonje ataza hazarira. Yego, hari uyu munsi turimo tubona warumubwira uti nayo ifite gahunda yo kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko hari uburyo byajemo akantu ko gutinda gatoya. Noneho njyewe uyu munsi nk'umuntu nkawe, nk'umuntu utembera mu bihugu bigiye bitandukanye ukorana n'abantu ba interinasiyonali, ntabwo nasoza iki kiganiro nakubajije ndetse usobanura uti u Rwanda, Abanyarwanda, u Rwanda ugendeye u Rwanda ngiye kuruvuga bwakwira bugake, ubundi u Rwanda nijye nanjye, u Rwanda nijye, u Rwanda nijye, u Rwanda ngendana narwo. U Rwanda narumenye nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, imbere yarwo nkaho ntari nduzi kuko jye navugiye mu mahanga. Nibuka ko tukigera mu Rwanda twabonaga imibiri y'abantu bazize Jenoside, Abatutsi ba Jenoside muri 1994, twayibona nko ku muhanda tukaza ababyeyi bacu ngo kubera iki batwitse inka. Ntabwo nari nzi gufuka ry'umuntu, sinari nzi ko n'umuntu yapfa agapfira ku muhanda ko ngewe nabonye ni mu bapfuye nkuze. Rero aho menye u Rwanda n'ikinyarwanda kukiga, nakuze nkunda u Rwanda ku buryo ntashobora kukubwira ngo ubyumve. Nacyo kiri mu bintu byatumye njyewe ntajya mu mahanga kare, numvaga ntashaka gusiga u Rwanda ko ngiye n'abandi utereranye. Kandi koko nibyo, iyo ngenda kare igitekerezo cyanjye cyari kuba cyarazimiye, ariko uyu munsi kuguma kwanjye mu Rwanda no gukunda u Rwanda bifitiye abantu benshi akamaro. Nubwa mbere ibintu mbivuze, u Rwanda ngiye kurusobanura sinabona kuko u Rwanda ni umubyeyi. Reka nguhe urugero. Mu Rwanda hari nk'umuntu tuvuge umwana wavutse ku babyeyi bombi umuhutu n'umututsi. Noneho urugero, wenda nyina akaba ari umututsi kazi se ari umuhutu, ise akica nyina akica nabi wabo w'uwo wo kwa nyina akabarangiza, umwana wasigaye akabona ntari bujye aho se akomoka naho nyina akomoka hararangiye, uzi umuntu wamubereye umubyeyi mu Rwanda. U Rwanda rwaramufashe ruramwigisha rumuha ubushobozi, uyu munsi ni igitangaza nawe yarabyaye cyangwa afite n'ikindi kintu arumariye. Ubwo icyo kintu wagisobanura ute? Nta magambo umuntu yabona akwiriye gusobanura ubuzima twanyuzemo. Ahubwo icyo dukwiye gukora ni iki? Ni ugukorera hamwe,
ni ukubaho nk'abanyarwanda, tukirinda ibintu byose bishobora kudusubiza inyuma, tukirinda ingengabitekerezo ya jenoside n'igisa nacyo, n'umuntu watannye tukamwigisha. Njye witeka muravuga nti ndashimira abana b'abanyarwanda bavukiye mu mahanga bakavukira ku babyeyi, wenda tuvuge bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi, uyu munsi abo bana barize, bagira ubwenge, barasobanuza, baramenya. Abana mwese mumeze gutyo mukaba mwaragarutse gufasha u Rwanda, mwabana mwe muri ibitangaza, muri igice cy'Imana, kuko mwarenze ibintu bibi, uyu munsi mba murubaka aho muturuka. Kuko at the end of the day nta na rimwe ntabwo muzitwa bariya, inkomoko yanyu ni u Rwanda. Mwebwe ntimukagendere mu bibazo ababyeyi bacu baciyemo, kuko icyaha ni gatozi. Abandi bantu nabo baziza abantu aho bakuriye n'ibyo batagizemo uruhare, aho bantu batekereza nabi. Urahora umuntu ikintu atakoze ngo bikumare iki, ko uyu munsi umpa amazi nkanywa atari uwo twazanye atari n'uwo tuvukana, umpa lifti wo wenda urugero duhuje ubwoko. Umuntu wese warenze icyo kintu cy'ubwoko abayeho neza ku bwe no ku gihugu cye. Rero mw'abantu mwe, u Rwanda rubarimo, ntaho muzarucikira. Icyo musabwa ni ukurukorera mukarugira paradiso. Nimureke duhera ahantu turi, ariko reka nkubwire, uzi kujya hanze izina ryawe bagatangira kuvuga Rwanda, bagatangira bakwita u Rwanda, bakwita Kigali, bakwita isuku, bakwita Kagame. Ibintu nyakuba perezida wa repubulika yadukoreye aho ndi mu bako zapfa bikoze, nubwo credits nyinshi ari nawe uzijyana, ariko buriya n'abantu bamuri Rwanda bamuha ibitekerezo. Iki nakora ni ukubiha umujyo mwiza nk'umuyobozi ufite ubwenge. Rero u Rwanda nta muntu ushobora kubona amagambo akwiranye narwo, ni nka kwa kundi twese dutinya Imana. Umuntu akubwiye ngo sobanura Imana wahise abantu ute, nta kintu wabona. U Rwanda rero ntabwo ari Imana yacu, ariko u Rwanda kuko ari narwo tuzi, hanigiye rukurutira iyo Mana. Yirirwa agahandi gataha u Rwanda ariko munsi amezi atatu sinzi aho yatashye. Ikintu navuga nta kintu narenza ku kiganiro tugiranye, n'ubwo by'umwihariko ku kibazo dusorejeho narebaga uko wabisubizaga uri emotionnel, sinzi ukuntu bisobanura mu Kinyarwanda, wuzuye amarangamutima iyo bavuze u Rwanda, amarangamutima birazamuka buri munsi bavuze u Rwanda aho nza hamarira ava. Nanjye no, I was going to get too emotional for real. Ubu ni uko nyine nanze, ariko turimo ubyitegereje watubona. Ndagushimiye cyane ku bw'umwanya wawe, nkomeza kukwifuriza amahirwe masa mu rugendo rwawe, ibyo uri gukora, urugendo urimo uganamo, ibitekerezo byose Imana ikomeze kugundagaza imigisha. Kandi ntekereza ko umunsi twagiye kubakura muzatwitaba. Murakoze cyane. Namwe ntabwo umuntu yagenda atabashimiye, kuko uyu mwanya si buri wese uwubona, n'uwubonye ntakapfusha ubusa ngo aze wenda yivuge gusa, jya wibuka ko aho uburenganzira bwawe burangira ariho ubwo ndi butangirira. Rero abantu bose mwireba mumenye ko ntimuzatera imbere, ariko umuntu wireba akareba n'abandi atera imbere, kuko ba bantu uteje imbere buriya baba batera imbere bagusunika, ntabwo bashobora kukurenga, ntibibaho. Uko bazamutse baragusunika, baragusunika, twigerero gusunikana. Buriya ubuzima si icyo wimariye, ahubwo ni icyo umariye abandi. Turabashimiye cyane rero ku mwanya mutanga n'umusanzu, kuko iri ni isomo igihugu cyakabaye kinishyurira, ariko nta kibazo, muzabona ishimwe rivuye ahandi hantu. Turabashimiye cyane, murakoze namwe.